Umugabo yari afite umugore, maze babyara abana barindwi b'abahungu. Uw'imfura yari ari mu kigero cy'imyaka 10. Umwuga w'uwo mugabo wari uwo kwasa inkwi, maze akazigurisha udufaranga two kumutunga we n'abiwe bose. Bari abakene cyane, bagahora bafite umutima uhagaze, kuko batashoboraga kubona ibitunga abo bana uko ari barindwi, kandi nta n'umwe muri bo wari ugejeje igihe cyo kuba yakwirwanaho. Icyarushagaho kubatera agahinda ni uko umwana wabo w'umuhererezi yahoraga abateye impungenge, ntagire ikimushimisha, agahora yigunze kandi ntavuge. Iyo yakoraga igikorwa cyiza giturutse ku mutima mwiza yari yarivukaniye, we yibwiraga ko akoze ikintu kidatunganye. Yari mugufi cyane, ku buryo yavutse areshya n'urutoki rw'igikumwe, maze bakurizaho kumwita Nyangufi. Uwo mwana bari baramwishyize mu mutwe wose, ikibi cyose gikozwe muri urwo rugo kikaba ari we cyitirirwa. Nyamara ariko niwe warushaga abakuru b'ubwenge n'ubwitonzi ndetse no guteganya. Ntiyari ashamadutse, yavugaga make ariko akumva menshi. Bukeye amapfa aratera, inzara irabiyogoza rwose muri icyo gihugu. Murumva namwe, umuntu wari ufite abana barindwi ko yari akomerewe cyane. Kubahahira ntibyari bimworoheye, ariko akomeza kubahahira, ageza ahabura ibibahaza kubera igiciro cyari cyazamutse muri icyo gihe bitewe n'inzara yari yaraje ari kirimbuzi. Umugabo amaze gushoberwa, yigira inama yo guta abo bana mu ishyamba. Inama amaze kuyuzuza, ntiyayihisha umugore we, ahubwo ayihisha abana be. Mu ijoro yari yaraye ari bujye guta abo bana muri rya shyamba, umugabo akangura umugore we kugira ngo amubwire inama yari yungutse ku kibazo bari bamaze iminsi yibaza cyerekeye uko bakwiye gutunga abo bana. Ubwo ariko abana bari baryamye kare. Umugore amaze gukanguka, umugabo amubwirana agahinda kanini ati: "Umva rero mugore wanjye, urabona neza ko tutagishoboye gutunga bariya bana. None rero niyemeje ko nzajya kubata muri rya shyamba njya kwasamo inkwi, bazagende baribwe n'inyamaswa aho kugira ngo nzabone inzara ibanyicira mu maso. Ibyo bizanatworohera cyane, kuko mu gihe bazaba bahugiye mu guhambira inkwi, tuzabihisha maze twitahire batatureba. Ntimuyobewe rero impuhwe za kibyeyi." Umugore yamaze kumva ayo magambo, akubitwa n'inkuba, maze asubiza umugabo we ati: "Ubwo si ibyo bivuze ubikuye ku mutima, cyangwa hari ukundi wabaye? Nta n'isoni biguteye se? Iryo risubiza aho rikuye? Wowe se ko uri umuntu mukuru, hari aho wabibonye?" Umugabo wo kugira ngo yumve neza igisubizo cya kibyeyi umugore amuhaye, atangira kumutwama avuga ati: "Umva nawe ubwenge bw'abagore! Ubwo se abo bana ubona tuzabatungisha iki? Ngewe nta kundi natekereje, byarangiye. Ndetse byuka nawe witegure kuko tujyana, singiye kuzabona abana banjye bapfa urw'agashinyaguro." Umugabo akomeza kumvisha umugore we ko badashobora kubona icyatunga abo bana, ariko biba iby'ubusa. Umugore yari umutindi nyakujya, ariko umutima we wa kibyeyi ntutume yemera kwijugunyira ibibondo. Umugore akomeza kwiyumvira, atekereza ukuntu inzara izamwicira abana mu maso, atekereza agahinda bizamutera, nawe yemera igitekerezo cy'umugabo we. Nuko ajya kuryama, ariko amarira amuzenga mu maso. Ubwo ariko Nyangufi iby'ababyeyi be barimo yari yabimenye kare. Yari umwana uzi ubwenge butangaje, kandi ntiyagiraga ikintu na kimwe kimutera ubwoba. Yamaze kumvira ku buriri bw'ibyo se na nyina bavuga, abyuka buhoro, maze ajya munsi y'intebe se yakundaga kwicaraho kugira ngo ashobore kumva neza ibyo bavugaga. Yamaze kubyumva neza, asubira ku buriri, ariko ntiyarushya agoheka, ahubwo araratekereza uko azagenza kugira ngo we na bakuru be bazabashe kwikura muri iryo shyamba. Mu museso wa kare, Nyangufi abyuka ajya ku nkombe y'umugezi wari hafi y'iwabo, ahatoragura utubuye twera, atwuzuza udufuka twe, maze agaruka imuhira. Ntibyatinze buba burakeye neza. Nuko wa mugabo abyutsa umugore we n'abana, ariko akaba yanogeje inama yo kubabwira ko noneho bari bumuherekeze bakajyana kumutwaza inkwi mu ishyamba. Nuko arabyuka, nabo barabyuka, arababwira ati: "Uyu munsi muramperekeza na nyoko kugira ngo muntwaze inkwi. Umwe arazana izo ashoboye, hanyuma tuzishyire hamwe maze tuzigurishe amafaranga. Noneho ahari yaba menshi tukayahahisha ibidutunga nibura icyumweru." Abana babyumvise, bishimira kujya kureba aho hantu ha kure bari kumwe n'ababyeyi babo. Nuko bahera ko baboneza ishyamba, ariko Nyangufi yirinda kugira icyo abwira bakuru be mu byo yari yumvise. Nuko bahera ko basesera muri rya shyamba. Iryo shyamba ryari inzitane, ku buryo nta muntu wabashaga kubona undi iyo yabaga amusizeho intambwe nk'10. Ubwo ariko nyina w'aba bana we yasaga n'uwumiwe, kuko yari azi ibigiye kubabaho kandi adashoboye kubakiza cyangwa se ngo ababurire. Binjira mu ishyamba, nibwo Nyangufi yatangiye kugenda n'agatwatubuye aho se yabanyujije, barinda kugera mu ishyamba rwagati. Se atangira gutema ibiti, kubisatura, yereka abana hirya ye gato aho barunda imyasi. Nuko abana batangira gutunda inkwi, bazirunda no gushaka imigozi yo kuzihambira. Uko bazitunda bazirunda, niko se na nyina bakomezaga gucengera muri rya shyamba hirya kugira ngo babone uburyo bwo kubibeta no gusubira imuhira. Abana bakomeza kurunda inkwi, bigeze aho baza gukebuka aho ababyeyi babo bari, ntihagira n'umwe babona. Nuko batangira guhamagara se na nyina bataka cyane ngo bitabwe nande. Abana batangira kugira ubwoba bwinshi, batangira kurira bakeka ko inyamaswa zaba zabaririye ababyeyi babo, none nabo zigiye kubarya. Bari bihebye, basigaye mu kangaratete. Ariko Nyangufi arabihorera, bakomeza gusakuza barira, kuko yari azi neza inzira iza kubasubiza imuhira, kandi akaba yari azi neza ko ibyo ababyeyi babo bari babiteguye. Bigeze aho abwira abakuru bati: "Bavandimwe, mwigire ubwoba." Data na mama badusize hano baritahira, ariko muhumure, ndabageze imuhira, munkurikire gusa." Nuko Nyangufi bajya imbere, bakurikira hahandi yagiye anaga twa tubuye. Bagiye kubona, babona bageze imuhira. Bakuru be baratangara cyane, bakavuga bamushimira bati: "Uri akagabo sha." Naho we, kubera ko yitonda cyane kandi akamenya kwiyoroshya, mbese ntashake ko hari umuntu umenya ko azi ubwenge, arababwira ati: "Sinjye, ahubwo ni amahirwe tugize." Abivuga amwenyura. Abana ntibahereye ko binjira mu nzu, bagumye mu muryango bumva ibyo ababyeyi babo bavuga. Ubwo umugabo n'umugore bakigera imuhira, umuntu ukomeye kuri uwo musozi yabishyuye amafaranga yari abamazemo igihe kirekire. Uwo mwenda ntibari bakiwutekereza, bari barakuyeyo amaso. Ayo mafaranga ntiyari abakijije, ariko bamaze kuyabona baranezerewe cyane, kuko inzara yari imaze kubarembya. Ako kanya umugabo yohereza umugore kugura inyama, kubera ko bari bamaze iminsi batarya. Umugore agura inyama nyinshi ku buryo abantu babiri batashoboraga kuzimara. Nuko umugore arateka, amaze guhisha ararura, bararya biraseseka, inyama zose zisigara aho, dore ko udaheruka kurya n'iyo abibonye atabishobora. Bamaze kwegura amabondo, wa mugore aravuga ati: "Ba bana bacu disi, iyo baba haba bariye izi nyama zisigaye, kandi zari kubahaza ndetse zikanasigara. Mbese nk'ubu aba banyagwa barihe? Yewe, wapfa kunyereka Nyangufi." Nuko yungamo abwira umugabo ati: "Sinakubwiye ko tuzicuza hanyuma? Nk'ubu aba bana bamerewe bate muri rya shyamba? Uzi ko uri inyamaswa mu zindi, wowe watinyutse kwijugunyira urubyaro rwawe kari akageni? Ese nk'ubu niba bakiriho baratuvuga iki?" Rero nanjye ngo bakiriho naruha, naruha. Bigeze aho umugabo ntiyaba agishoboye kwihanganira ayo magambo y'umugore, kuko yakomezaga kumuhamya icyaha ngo niwe washatse ko bajya guta abo bana mu ishyamba. Niko kumubwira mu cyaha ati: "Niwongera kuvuga ayo magambo ndagukubita." Umugore akomeza kurira, agahamagara abana bavuga ati: "Abana banjye we, abana banjye we." Agezeho sinzi uko yaje kuvuga cyane ati: "Abana banjye we, bari hehe we?" Abana uko bakabaye ku muryango bavugira icyarimwe bati: "Erega turi hano." Nuko nyina ashiguka ubwo, yiruka afite ubwuzu bwinshi, ajya ku muryango maze arakingura. Akimara kubabona, abahobera bose icyarimwe, ababwira ati: "Mbega ukuntu nishimiye kongera kubabona! Ndabireba murananiwe cyane, kandi inzara yabishe rwose." Maze abwira Nyangufi ati: "Mbega umusatsi wawe nuko wahindutse, ngwino ngusokoze." Amaze kumusokoza, ahamagara abana, arabagaburira, bararya baranezerwa. Ariko se yari yabuze aho akwirwa. Hashize akanya yikora mu isoni ati: "Mwari mwagiye he, mwabigoryi? Mubonye igihe twabashakiye tukababura, tukarinda kwiriza twibwira ko mwatashye?" Abana bacisha make, bakomeza kurya bafite umunezero. Noneho batangira kubatekereza ukuntu bagize ubwoba basigaye muri rya shyamba bonyine. Gusa nyuma icyaje kuba kibi ni uko ibyo byishimo byashiranye na ya mafaranga. Ntibyateye kabiri, ya mafaranga amaze gushira, ababyeyi bongera guta abana babo mu ishyamba, ariko noneho mu rya kure cyane. Ababyeyi bakomeje kwibaza ukuntu bazagenza abo bana, birabashobera. Bukeye bongera kwigira inama yo kongera kubata mu ishyamba, ariko noneho ishyamba ry'ingati. Iyo nama bayijyaga bibwira ko ntawe ubumva, nyamara Nyangufi byose yarabyumvaga. Maze kumva ubwo bugambanyi, aribwira ati: "Imana yankijije urwa mbere, izankiza n'urwa kabiri." Araryama ariko ataryamye. Mu museso wa karazinduka agira ngo ajye gushaka twa tubuye. Ageze ku rugi asanga ruradadiye, abura uko abigenza, arahindukira. Ntibyatinda umugabo abyutsa umugore we n'abana ati: "Nimubyuke tujye gushaka inkwi." Asa n'uwihanangiriza abana ati: "Muramenye ntimwongere kwigira indangare nk'ubushize." Abana barabyuka barihumura. Barangije, nyina abaha agatsima ko kwica isari. Nyangufi ake ntiyakarya, ahubwo aratekereza ati: "Ubwo mbuze twatubuye, uwakoresha uyu mutsima nkagenda nywunyanyagiza mu nzira data ari butunyuzemo, byazatuma dushobora kugaruka." Nuko awushyira mu gafuka ke maze arinumira. Ubwo ababyeyi babo nabo baba bamaze kwitegura, bashyira nzira baragenda, ariko noneho banyura indi nzira. Bakigera mu ishyamba, Nyangufi afata umutsima we, atangira kugenda awunyanyagiza mu nzira se abanyujijemo, barinda barigera hagati aho se yashakaga kongera kubasiga. Bamaze kurigeramo, ababyeyi baza kurabuka akarari k'ahantu h'ikocori. Sinzi uko bongeye kureba abana ku jisho, maze bicoka muri ka karari, bisubirira imuhira. Abana basigara muri rya shyamba. Abana babuze ababyeyi bagira ubwoba cyane, kubera ko bari basigaye bonyine muri iryo shyamba. Nyangufi ariko ntibyamukura umutima, kuko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira. Nuko abwira abakuru bati: "Nimuhumure, ndabereka inzira, munkurikire gusa, ndabereka inzira igera imuhira." Abajya imbere yizeye kuyoborwa na twa dutsima yagiye anaga, ariko ntamenye ko inyoni zatwiririye. Amara umwanya ashaka ko yagiye awunaga, arahabura. Nawe atangira kugira ubwoba, ariko abihisha abakuru be. Bazerera iryo shyamba ryose, uko bagenda bakarushaho kuyoba no kuryinjiramo. Igicuku kimaze kuniha, haza umuyaga batigeze bumva aho bakavukiye. Noneho kubera umwijima barushaho gukuka umutima, inyamaswa zikabikanga, zikagenda zinyuranamo nabo hirya no hino. Bakumva inkubi y'umuyaga bakagira ngo ni impyisi zihuma zije kubarya. Ubwoba burabica, noneho ntibaba bakibasha kuvugana. Bidatinze imvura iragwa, imbeho irabica, intoki zihinduka ibinya, inkuba zirakubita, abana bagwa igihumure. Batambuka bakagwirirana mu byondo, bakajya kubona bakabona bagarutse aho bavuye. Mbega akaga!. Amafaranga. Nuko Nyangufu aribaza, asanga bakora ubusa. Niko kurira igiti agira ngo arebe ko hari icyo yarabuka umusozi. Ageze mu bushorishori bwacyo, areba hirya no hino, maze arabuka urumuri hakurya y'iryo shyamba. Ahera aramanuka, ageze hasi rwa rumuri ntiyongera kurubona. Biramubabaza cyane, yumva yamuciye intege. Umuhungu muzima bajya imbere, bapfa kugenda. Hashize umwanya babona basohotse mu ishyamba hafi ya rwa rumuri. Nuko bakomeza kuyobagurika barugana kugeza igihe bagereye mu nzu rwarimo. Iyo nzu ikaba yari iy'igisimba cyitwa Nyamuryabana, ariko umugore wacyo akaba umuntu. Bakigera kuri iyo nzu barasuhuza, ariko bafite ubwoba bwinshi. Umugore arabikiriza, arasohoka, yigira ku muryango agira ngo arebe abo bantu baje icyo gihe. Asanga ni abana beza, ababaza aho baturuka n'ikibagenza. Nyangufu amutekereza ibyago bagiriye muri iryo shyamba, arangiza avuga ati: "None twasabaga icumbi, ejo tugataha." Umugore areba ukuntu utwo twana ari twiza, akubitiraho no kwibuka ko umugabo we atunzwe n'inyama z'utwana nk'utwo ngutwo. Abasubiza afite agahinda ati: "Ese bana banjye, nanone mwazanywe n'iki hano? Ubu se ndabaraza hehe, kuri urugo ari urw'igisimba, kikaba gitunzwe no kurya abana nkamwe?" Nyangufu aramusubiza ati: "Nanone ni hahandi, nutaducumbikira impyisi zizaturya. Rero ikiruta ni uko twaribwa n'umugabo wawe aho kugira ngo turibwe n'inyamaswa zo mu ishyamba, cyangwa se umudusabira imbabazi, ahari yazitugirira ntaturye." Nuko mukanya murya abana agira impuhwe, yemera gucumbikira abo bana, yibwira ati: "Ubwo dufite inzu nini, ndabahisha kugeza mu gitondo, cya cyago ntikiri bubimenye." Ubwo umugabo yari ataratahuka, umugore ajyana abana mu nzu, abereka aho iziko riri barota. Imbeho yari yabagagaje. Iryo ziko ryari ritazeho intama yose yari ibikiwe Nyamurya abana. Abana batangira kota, bumva ikintu gikubise ku rugi, kigira nka gatatu, ni Nyamurya abana wari utahutse. Ako kanya wa mugore ahisha abana munsi y'igitanda, maze yihuta ajya gukingurira umugabo we. Nyamurya abana akigera mu nzu, abaza niba ibiryo byahiye kandi niba inzoga yari itaze bayitaruye. Ubwo bahita bajya ku meza, umugore amuzanira ya ntama, ariko Nyamurya abana bimwanga mu nda, akomeza kurehareha hirya no hino. Bigeze ahabaza umugore we ati: "Ariko wa mugore we, hano hantu ko hanuka urubisibisi?" Umugore aramusubiza ati: "Ahari ni akanyama amaze gukuraho uruhu." Hashize akanya gato, Nyamurya abana yongera kubwira umugore we ati: "Hano hagomba kuba hari inyama mbisi." Ubwo ariko ijisho yenda kuri mutoboza, yungamo ati: "Kandi ahangaha ndumva hanuka uruntu runtu." Ayo magambo yavuga agaruka agenda aboneje kuri cya gitanda abana bihishe munsi. Akigera kuri icyo gitanda, asanga abana bihishe munsi yacyo, maze ariyamira cyane ati: "Nkwice kandi nkurye mutarari inyama y'umwana w'umuntu." Abwira umugore we ati: "Ntureba ko washakaga kunshuka, wa mugore w'ikivume? Yewe, sinzi niba nawe ntazakurya. Amahirwe ugira ni uko ushaje, kandi nkaba naramenyereye gutungwa n'inyama z'abana baba bafite umubiri w'itoto. Ubu rero ngize amahirwe cyane, kuko hari abashyitsi bagombaga kuzangenderera mu minsi iri imbere, none nkaba mbonye inyama nziza zo kuzabazimanira ntavunitse." Umugore abuze uko abigira ati: "N'ubundi nari nabakubikiye ngo umwe uzamurye ejo, abandi tuzabazimaniriza abashyitsi." Nuko Nyamurya abana agenda ashikuza umwe munsi y'igitanda, maze arabitegereza. Abana bagira ubwoba bwinshi, maze bapfukamira rimwe icyarimwe imbere ye kugira ngo bamusabe imbabazi, ariko biba iby'ubusa, ko yari inyamaswa irusha izindi zose ubugome. Aho kugira impuhwe, agakomeza kubakanurira cyane, amaso ye yari ameze nk'ibishirira yenda gusuma ngo abamire. Bigeze aho, Nyamurya abana abwira umugore we ati: "Mba ndiyemo umwe nonaha, nuko naba niyangirije. Iriya mihore nduzi bafite igomba kuzavamo umufu utagira uko usa." Nuko Nyamurya abana baka igikota cye, aragityaza, arangije afata n'igihoro cye. Ubwo abana bareba, ariko babuze aho barigitira. Afata cya gikota, igihe agiye kukidudubiza umwe muri bo, umugore agifatira inyuma amucyaha, aramubwira ati: "Ubwo urashaka gukora iki muri iki gicuku? Ntiwakwihangana ngo turyame, ko ejo uzaba ufite igihe gihagije? Have bari kuzabica ejo umaze kuruhuka." Nyamurya abana aramutwama ati: "Ceceka wa mugore we, ntuzi ko nindara mbishe ejo ariho inyama zizaryoha kandi zikaba zoroshye?" Umugore nawe ati: "Ariko sinda nindogano, ubona ko izi nyama ziri aha zose ejo waba wazimaze? Dore hari inyana yose, hari intama ebyiri n'uruhande rw'ingurube. Ibyo byose ejo bizaba byashize." Umugabo ati: "Ah, nibyo koko. Noneho bazana ubagaburire bijute, batavaho bananuka nkazabura inyama nziza, maze nurangiza kubagaburira ubaryamishe neza." Umugore yumva ibineza neza bimuje ku mutima, ahera akazanira ba bana ibiryo, ariko ntibashoboye kubirya ko bari bakutse umutima. Naho Nyamurya abana yisubira ku kibindi cye, ibyishimo byamusabye, kuko yari amaze kubona ikizamunezereza abashyitsi. Ikirura kiranywa karahava, intere y'umusinzi yigiraho. Umugore ahirikira mu buriri. Nyamurya abana yari afite abana barindwi b'abakobwa bakiri bato, ariko bakaba beza cyane. Bari imishishe rwose kandi nta mugayo, kuko nabo batungwaga n'inyama mbisi nka se. Ariko bari bafite amaso matoya y'ikijuju kandi yibumbabumbye, izuru rirerire n'amenyo n'inyinya asongoye cyane. Bari bataramenya iby'ubugome, ariko wabonaga bari mu nzira zabyo, kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakanyunyuzamo amaraso. Igihe Nyangufi na bakuru be bazaga gusaba icumbi, abo bakobwa ba Nyamurya abana bari babaryamishije kare, kandi bose bari ku gitanda kimwe. Buri mwana yari yitamirije ikamba rya zahabu ku mutwe. Muri icyo cyumba hari ikindi gitanda kingana n'icyo abakobwa bari baryamyeho, maze wa mugore aba aricyo aryamishaho ba bahungu, arangije nawe ajya kuryama. Nyangufi ariko akinjira muri icyo cyumba, yari yarabutswe ayo makamba ya zahabu abakobwa ba Nyamurya abana bari bitamirije aho bari baryamye aho ku gitanda. Yamaze kubona nyina w'aba bakobwa amaze gusohoka, atangira kwibuka amagambo cya kirura cyahoze kivuga kitararyama, no gutekereza uko yashobora kwirwanaho. akarokora na bakuru be. Araturama bishyira kera. Bigeze aho aza gutekereza ati: "None cya cyago cyaza kwicuza icyatumye kitatwica nimugoroba, maze bigatuma kiza kutwica mu gicuku. Yewe, habe mfe kugerageza nkora iyo bwabaga." Nyangufu ahengera mu gicuku kinishye, bose bamaze gusinzira. Abyuka buhoro, afata utugofero twa bakuru be nake, agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba nyamurya abana, abakuramo ya makamba ya zahabu maze ayasimbuza twa tugofero. Arahindukira, ya makamba ayatamiriza bakuru be, nawe yitamiriza irindi. Ibyo yabikoraga agira ngo nyamurya abana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro, aza kwitiranya abo bakobwa be n'abahungu. Nyangufu arangije araryama, asigara ategereje uko biza kugenda. Uko yabikenze reka bizabe byo koko. Byamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, nyamurya abana arakanguka, atangira kwicuza icyatumye araranye umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri, afata cya gikota cye, ati: "Have njye gusura twa two ntazi. Kwica umwe kandi byantinza, ikiruta ni uko nabicira icyarimwe, ngahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma." Nuko aboneza mu cyumba cy'aba bakobwa be, ariko agenda akabakaba hose kuko hatabonaga, maze ahumira kuri ba bahungu ko bagasinzira, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite, kuko yatekereza ko ikirura gishobora kuza kubica. Nyamurya abana akorakoye ku mitwe yabo, asanga hari ya makamba ya zahabu. Niko kuvuga ati: "Narindi ikoze, yewe ejo naranyoye koko." Arakomeza, ageze kuri ba bakobwa be, arakorakora ku mitwe yabo, asanga bambaye utugofero twa ba bahungu. Niko kwirya icyara ati: "Bwa busa ngubu hano, kandi nta wundi mwanya wo kubuhanya utari uyu. Burya kuraranya umurimo washoboraga gukora uwo munsi ni ubupfu, kandi gutinda mu nturo ukahamburirwa." Cyanya kwihekura, gikora uko umutima wacyo kibwirije, ishyano kirarikora, cyadukira abakobwa bacyo, kibacamo kabiri icyarimwe, cyihekura gityo ngo ni bene muntu cyishe. Kubera uwo murimo kimaze gukora, gisubira ku buriri cyishimye cyane, kiraryama kirasinzira. Nyangufi yumvise ko cya kinyagwa gitangiye kugona, akangura bakuru be, arababwira ati: "Nimubyuke vuba duhunge mwokanyagwamo cyono, nimwambare vuba maze munkurikire." Ubwo ariko bari bataramenya ibyabaye, kuko Nyangufi yabibatekereje mu nzira bahunga. Basohoka buhoro buhoro, bageze ku rugo bararusimbuka, bagenda birika ijoro ryose batazi iyo bajya. Aho nyamurya abana akangukiye, abwira umugore ati: "Byuka ujye kwambika bwabwo ntazi bw'ejo nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we aho yabereye, akeka ko amubwira kujya guha ba bana icyo bambara koko, naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza. Ubwo ahera akabyuka, ageze aho abakobwa be bari baryamye, akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu mivu y'amaraso. Niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati: "Cyampekuye cyo kagwa ku gasi, nari nzi ko inda yakizarikora." Ako kanya ata umutwe, asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi, ubwo araraba amera nk'uwaciye rwose. Nyamurya abana hasigaye aza gutekereza ati: "Reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore, bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Aho ngo ubwo nawe yari ashyize mu gaciro, nuko aboneza muri cya cyumba ngo akubite amaso za ntumbi z'abakobwa be n'umugore we wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo yavuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira. Bigeze aravuga ati: "Naraye ndikoze, ubonye bya bikenya ngo biratuma nikora mu nda, barabeshya. Reka mbashakishe, kandi si kera, ni muri kano kanya ndahita mbafata." Arenga imisozi, asingira indi, ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo, ubwo ariko bakaba basigaje akanya gato ngo bagere iwabo. Ba bana bakebuka inyuma, babona cya gisimba cyiruka kibakurikiye. Cyirukaga gitera ibitambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi. Mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga, maze yicokamo na bakuru be. Nyamurya abana aza kugera kuri iryo senga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi, kuko yari avuye imuhira atariye. Nuko yicara hejuru, ariko atazi ko abana barimo. Kubera umunaniro yari afite, asinzirira aho, ndetse aragona cyane. Ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi, ndetse bibabera nka cya gihe nyamurya abana yenda kuhasogota. Nyangufu ariko we ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu, asanga ni cya kirura cyahasinziriye. Nuko asubira inyuma, maze ubwo abwira abakuru bati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru, none nimuhunge vuba mujye muhira, dore ni hafi murigezayo. Ngewe munyihoreye, ndaza nyuma. Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko nsigaye inyuma kandi ko nje aka kanya." Bakuru be bemera iyo nama, basohoka muri ya senga buhoro buhoro, biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufu aromboka, yegeranya murya abana, asingira cya gikota, arakimududubiza, intumba ayigarikaho. Nuko afata bya bikweto bya nyamurya abana, nubwo byari binini bwose bimuruta, yamaze kubishyira mu turenge twe, asanga zari inkweto zimukwiriye rwose, umuntu akaba yagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akaba agenze nka kilometero 30. Nuko wa mwana w'umuhungu, aho gukomeza ajya iwabo, arakimirana, aboneza kwa nyamurya abana. Ageze yasanga mukanyamurya abana iruhande rw'intumbi z'abakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Reka ntabyo, umugabo wawe musize mu mazi abira, size abajura bamaze kumufata, kandi barahingo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze kumufata, inkota bagiye kuyimutikura, nibwo ndabutswe maze ansaba imbabazi akanya gato, ambwira ko agiye kuntuma ibyo." bashaka byose. Nuko ndamwemerera, maze arambwira ati: "Genda ubwire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse, kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakureho na rimwe, kuko nanone banyica ntabaye umubare twumvikanye." Aranyihanangiriza cyane ati: "Nawe uri umugabo, ukora uko ushoboye kandi ntiwirige uvuga menshi, urebe nawe ahangaha usize." Niko kumpiza inkweto ze ngo mbashe kukugeraho vuba, kandi utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye mpera ko nshyira nzira, dore amaguru naya. Umugore akuka umutima, maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati: "Iri ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma, nabuze abana banjye, none n'umugabo wanjye ndamubuze." Nyangufi yari yihinduranyije rwose, kandi niyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kubwo igihe yacumbikaga hari nijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko mukanyamurya abana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi, maze umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku, maze arikorera aboneza ajya iwabo. Umugore asigara yibwira ati: "Ntibigendaho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganya." Nyangufi ahingutse aho, bamwakirana ibyishimo byinshi, nuko bashyikiriza umunyago yari atahanye. Maze hashira icyumweru kizima ababyeyi na bakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero. Nuko Nyangufi akiza umuryango watyo. Nyangufi yari azi ubwenge bwinshi, akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe gushimira uwamugiriye neza. Yageze mu nzira ava kwa Nyamurya abana, aratekereza ati: "Ibintu mbitunze njyenyine cyangwa se bigaharirwa umuryango wanjye gusa, naba mpemutse cyane, nibagiye kwitura uriya mubyeyi ubuntu n'ineza yatugiriye. Imana yangaya rwose n'abantu bakanyita umuhemu." Nuko afata amafaranga yacamo imigabane itatu: amwe ayabika ahantu hiherereye, andi ayagura amasambu abiri meza kandi manini, ayandi ayaha iwabo. Ibyo byose abikora ntawe umubwirije kandi nta n'umwe ubizi. Nyangufi rimwe na rimwe iwabo bajyaga bamubura, ntibamenye aho yagiye, naho ari muri ya sambu arubakisha amazu, ari nako ahingisha imyaka y'amoko yose. Bimaze gutungana, ashaka inzoga, ajya kureba mukanyamurya abana. Ageze asanga yaramerewe nabi kubera umubabaro n'agahinda kenshi, yari agiye gupfa urwa wenyine, agakubitiraho no gupfakarira muri iryo shyamba mu ikoraniro ry'inyamaswa zose, asigaye atagira kivurira. Yari asigaye yicuza icyatumye yemera gushaka mu nyamaswa, akifuza icyahamukura. Nuko Nyangufi akihagera aramusuhuza, undi amusubizanya impuhwe zivanze n'agahinda, ariko ntiyamenya Nyangufi na gato. Yabaye akimubona, aratekereza ati: "Ubanza yaba uwo mu muryango wanjye waba yaramenye ibyago nagize, none akaba aje kundeba." Byose bimuwera urujijo, kuko yari yaravuye mu rugo iwabo akiri muto cyane. Ntibyatinda Nyangufi aza kumwibwira neza, nuko amutekereza ibyamubayeho byose na bakuru be, ukuntu uwo mubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira, n'ibyaje kuba byose aho umugabo we atahukiye, aza kugeza ku rupfu rw'umugabo we no ku bintu yari atunze. Ati: "Byose nabigiriye kugira ngo nihimure kuri cya gisimba Nyamurya abana, mbone n'uburyo nzagukura mu nyamaswa zo muri iri shyamba, maze nkagusubiza mu bantu." Nyangufi arakomeza ati: "Burya nabonye uko umerewe, nibuka na ya magambo cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukurya, mbona ko amaherezo nawe kitazatuma ubaho, niko gukora uko nshoboye rwose kugira ngo ngukize." Nuko Nyangufi akomeza kumvisha uwo mugore ko kutaba mu bantu aribyo byamuteye kugira ibyago byose yagize. Agiye kurangiza, aramubwira ati: "None ikinzanye hano, mubyeyi, ni ukugusura nkagusaba n'imbabazi, kuko ibyakubayeho byose ari jye byakomotseho, no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe na bakuru banjye. Nubwo ndashobora kukwibagiza umubabaro wose ufite cyangwa nkungarure n'abawe, ariko nibura reka ngerageze kukwereka ko utari wenyine." Muri ako kanya amuhereza imyambaro ati: "Akiriye imyambaro myiza, mubyeyi, ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanzwe utagira icyo wikinga." Nuko mukanyamurya abana yakirana ubwuzu iyo myambaro, maze amara akanya yitegereza Nyangufi. Bwari ubwa mbere abona umugiraneza nk'uwo, kandi nta n'uwari waraje aho kuva aho yahagiriye cyangwa igihe yahagiriye ibyago byose. Ubwo Nyangufi yungamo ati: "Ikindi kikwereka ko utari wenyine ni uko ntari bugusige muri iri shyamba. Ndashaka kukujyana iwacu, nkakwereka ababyeyi banjye, nkagusaba ko mwakwibanira, maze ukava mu nyamaswa ukajya mu bantu." Umugore abanza gushidikanya, yibwira ati: "Uyu muntu waje ari simusiga, aho ntashaka kumbera nka mbere? Umva ko ari we wanyiciye umugabo, agakubitiraho kuntwara imari yari kuzamfasha muri ako kaga. Mana yanjye se, nanjye arashaka kunyica?" Akomeza gutekereza, yibaza ukuntu akwiye kubigenza. Ubwo ariko Nyangufi niko akomeza kumwinginga, amwumvisha ko nta kintu kindi ashaka kitari ukuzamugirira akamaro. Aho bigeze, umugore aza kwibaza, asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kumererwa nabi. Niko kubwira Nyangufi ati: "Hogi tugende, mwana wanjye, numpinduka uzankoze icyo ushaka, n'ubundi ntacyo nari nteze kwimarira." Nyangufi aramusubiza ati: "Humura, ntacyo uzaba, sinarota umererwa nabi nkiriho, kandi ari we watumye dusimbuka." Nuko bafata inzira, Nyangufi ajya imbere, baragenda no kwa se. Ahageze bereka uwo mubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa. Arangije abwira nyina na se ati: "Uyu nguyu umugereranya nawe, maze icyo ngusaba ni uko mwazabana nk'inshuti nyanshuti, mukazatandukanywa n'urupfu gusa." Abwira na bakuru bati: "Uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubaha mama watubyaye." Ahera akabwira. Abwira ababyeyi be na Mukanyamurya abana ati: "Nimuze mbereke aho mukwiye kuba heza." Abajya imbere maze abereka ya masambu n'amazu yubakishije n'imyaka yose yahingishijemo, abaha na ya mafaranga yari yarabitse. Umuryango wa Nyangufu ujya mu isambu imwe, Mukanyamurya abana nawe ajya mu yindi. Nuko bose barishima cyane, baranezerwa kandi babana kivandimwe, n'Imana ibaha kunezerwa rwose. Umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu. Inda nini yishe ukuze. Igihe ubagariye yose ntuba uzi irizera n'irizarumba. Ineza yiturwa indi.